Baza gusanga mfite ikibazo cy'ikibyimba muri nyababyeyi. Sinabashaga gusinzira kubera ukuntu naribwaga. Kandi ikindi, hari ukuntu najyaga njya mu mihango idashira, nkava cyane, cyangwa se nkajya kubona nkabona ngize ama pertes, ama gouttes y'imihango, ariko bitari byo. Ariko uko natangiye kuyifata, nyuma y'iminsi 3 nahise mbona impinduka. Nongeye kubashimira, bakunzi ba Ukwezi TV, mbashimira yuko mukunda kandi mugakurikira ibiganiro bitandukanye tugenda tubagezaho. Uyu munsi tugiye kuganira n'umuntu, ni umubyeyi ufite ubuhamya bushobora kugira ikintu nawe bukungura. Ni umubyeyi Imana yafashije, ariko kandi binyujije no mu bahanga iba yarahaye ubwenge n'ubumenyi kugira ngo bakoreshe nyine ubwo buhanga, bakoreshe ibyo yaremye kugira ngo babashe kurokora ubuzima bw'abandi bantu bagenzi babo. Ndagira ngo wenda atangire atwibwira, hanyuma tubwire ubuzima bwe uko byatangiye ndetse n'uko byaje kumugendekera. Murakoze cyane. Amazina yanjye nitwa Ruzindana Diane, ndi umubyeyi w'abana bane, nkaba ntuye mu Gatsata. Ibijyanye n'uburwayi bwanjye ni ibintu byantunguye kandi ntatekerezaga, ariko uko byatangiye numva ndwaye uburwayi busanzwe bwo mu nda. Urabona umuntu wese w'umubyeyi, ababyeyi benshi tujya tugira icyo kibazo cyo kumva uribwa mu nda, ariko ukumva ntabwo bihaye agaciro cyane. Ubwo rero byageze muri 2019 mu kwezi kwa kabiri, nibwo nafashe umwanzuro wo kujya kwa muganga, kuko nabonaga bisa naho birimo biragenda bifata indi ntera. Njya kwa muganga, njya muri centre de santé, barampima ariko babura uburwayi. Nabivuga ko mbabara mu nda, bagapima ko nta infection mfite, bagapima ko nta kindi kibazo cy'umwanda naba mfite mu nda, ariko ntabyo, ntacyo bigeze babona. Noneho bafata umwanzuro wo kumpa transfert, noneho ngo njye ku Muhima. Ubwo ngeze ku Muhima, nabo bafashe ibizamini ndetse banareba ko naba ntwite, ariko ntago byari byo. Noneho nyuma umuganga wankurikiranaga arambwira ati: "Rero byaba byiza ukoresheje échographie tukamenya impamvu y'ubwo bubabare." Ubwo byabaye ngombwa nyine ko nkoresha échographie, barareba, baza gusanga mfite ikibazo cy'ikibyimba muri nyababyeyi. Icyo gihe nibwo nabimenye, ku itariki 19 z'ukwezi kwa kabiri muri 2019. Banyandikira imiti yo kugabanya ububabare, banyandikira n'imiti ama antibiotique, ariko bikomeza kwiyongera, noneho bikomeza kuba nabi. Bigeze aho mu mwaka ushize muri 2020 nibwo nasubiye kwa muganga. Nsubiye kwa muganga barambwira ati: "Rero umwanzuro ni ukukubaga, nta kindi kintu tubona twakora. Urabona ko imiti yananiwe, nta kindi kintu tugiye gukora, tuzafata gahunda yo kukubaga." Ubwo hagati aho rero nayo mfite mubyara wanjye yitwa Aime Uwimana, ni umugangakazi, ni umu infirmière. Tuza kubiganira, ariko bamaze no kumpa itariki yo kubagwa, bari bambwiye ko bagomba kumbaga mu kwa karindwi. Noneho sinzi ukuntu twicaye ndabimuganiriza, ariko numvaga mfite icyifuzo cy'uko nabagirwa i Kanombe. Nibwo rero namubwiye nti: "Undebere niba hari inshuti zawe zihari, mube mwamfasha nabona ukuntu nakwibagisha i Kanombe." Ati: "Bite, bimeze bite?" Arambaza, mubwira uburwayi mfite. Arambwira ati: "Reka reka," ati: "Ibyo bintu ntabwo wabibagwa utabanje kugerageza imiti y'ahantu nzi kandi nizeye." Ubwo rero nibwo yahitaga ndangira, ambwira ati: "Murumuna wanjye yagize ikibazo afata imiti yitwa Maharani." Ndambwira ati: "Ibyo miti ni iyihe?" Arambwira ati: "Reka muhamagare noneho aduha amakuru ahagije." Ubwo rero nibwo yamuhamagaye, aduha amakuru ahagije. Cyokoze cyo ntabwo yambwiye imiti yose, yambwiye gusa ngo Maharani. Noneho tuza kumubaza tuse: "Maharani, iyo miti ikorerwa he, iva hehe?" Nibwo rero yaduhaye izina rya Diana Pharma. Basi ubwo rero nibwo nakurikiranye umu membre wabo witwa Soso. Nibwo twamuhamagaye, atubwira noneho uko bimeze. Nyuma noneho aza kuduhereza Samu, ariwe wanamfashije kugira ngo iyo miti ngereho. Ubwo wenda tugeze igihe wari utangiye kubona imiti. Yego. Hanyuma yagufashije gute, byagenze gute kugira ngo uzagere noneho? Wenda kuri bunatubwire uko byifashe uyu munsi. Icyo ni cyo gice gikomeye cy'ubuhamya bwanjye. Ntabwo nigeze nshidikanya kuri iyo miti kubera ukuntu numvaga ameze, kandi numva ntagomba no kubagwa, cyane ko numvaga kubagwa bishobora kunkurura ubundi bumuga cyangwa se bikantera n'ikindi kibazo. Numvaga ntabyizeye cyane, ariko bambwiye iyo miti numvise mbyizeye cyane. Ubwo nibwo nakoze commande, ndodaringa, barabinzanira. Natangiye kubifata mu kwezi kwa karindwi, ku itariki 18. Ariko icyo nakubwira cyo ni uko nyuma y'iminsi 3, ubwo nafashe Maharani, ambwira ko ngomba kuyikombina na Fatima, nkashyiraho na DC Concumber. Arambwira ati ugomba kubifata gutya, ambwira ukuntu ngomba kubifata. Ariko igitangaza cyabaye ni uko nyuma y'iminsi 3 nongeye kumva uburibwe, bwa buribwe bwarahagaze, mbasha gusinzira. Sinabasha gusinzira kubera ukuntu naribwaga. Kandi ikindi, hari ukuntu najyaga njya mu mihango idashira, nkava cyane, cyangwa se nkajya kubona nkabona ngize ama pertes, ama gouttes y'imihango, ariko bitari byo. Ariko uko natangiye kuyifata, nyuma y'iminsi 3 nahise mbona impinduka. Nyuma y'iminsi 3 nibwo natangiye kubona ibitotsi, nibwo natangiye gusinzira. Noneho ntangira kubona ko iyo miti igiye kumfasha koko. Ubwo rero nkomeza kuyifata. Nyuma yaho maze kuyirangiza, nibwo nategereje, ndavuga nti buriya nzasubira kwa muganga muri contrôle. Wagiye kwa muri contrôle, wagiyeyo? Yego, naje kujyayo mu kwezi kwa munani ku itariki 14. Ubwo urumva hari hashize hafi ukwezi mfashe iyo miti, ko nayifashe ibyumweru 3. Hanyuma njyayo. Ikintu cyatangaje umuganga wankoreye échographie bwa mbere, ni nawe wankoreye iya kabiri. Ikintu cyamutangaje, ntabwo ubwa mbere ntabwo yanyibutse, ariko ndamwibwira, ndongera ndamwibwira ko naragiye, ndavuga nti ndashaka gukoresha échographie, ndashaka gukoresha contrôle ndebe ko mu nda yanjye nta kibazo kirimo, ariko sinavuze ko nari mfite ikibazo. Noneho ankoreye échographie, ngira ngo turaza kubibona, nibwo yambwiye ati normal, mu nda yawe nta kibazo na kimwe ufite. Ubwo turicara turaganira nyine, ntugira ndabimwibutsa, ndamwibutsa nti ni njye waje igihe n'iki, igihe n'iki, guhera 2019 umvura nkurikirana, ni njyewe nari mfite, wari wasanze mfite myome, mfite ikibyimba. Yari yambwiye ko gifite 3 cm, millimètre, 3 mm, 3 mm. Ati se byagenze bite? Ati uzi ko no kuri gahunda yo kubagwa ntigeze mbyibuka itariki yari yarampaye yo kubagwa? Ntabwo bigeze bampamagara, nicyo kintu cyantangaje. Ntabwo bigeze bamenyesha, nta nubwo ati uzi ko ntigeze nkuhamagara, ntigeze nanagushaka? Ntinabashije kubona imiti, ndayifata, n'izi résultats ubona rero. Ubwo iyo minsi yonyine, ubwo wafashe nyine ibyo byumweru 3, byahise bihagarara, cyangwa wenda warakomeje na nyuma yaho, wenda kugira ngo? Oya, nafashe cure y'ibyumweru 3, ntabwo nyuma yaho nakomeje. Mbere wajyaga wizera yuko imiti yo kwa muganga mu buryo uri uko, ngira ngo ni aho watubwiye ni ahantu bavura bakoresheje imiti, navuga ngo y'umwimerere, ikomoka akenshi ku bimera. Bimera. Abantu benshi ntabwo baba babyizeye. Wowe ukurikije wenda experience yawe, wabonye ari ibintu umuntu ashobora kwizera? Njyewe rwose ntabwo nashidikanya, kandi ndabwira n'abanyumva n'abankurikiye ko batabishidikanyaho, kuko nabonye efficacité yabyo, nabonye imikorere yabyo. Njye narabibonye, ndi umuhamya ubizi neza kandi ubivuga mbizi, nabibonye. Nashishikariza rero abantu bose baba bafite icyo kibazo ko ni ukuri bagana aba baganga bakoresha imiti iva mu bimera. Rimwe na rimwe ni ingenzi kandi birakwiriye. Wenda wadusobanurira kuri izo produits zose wavuze. Ushobora kumva ngo ni produits eshatu zose se zari ni izagufashije kugira ngo ubyimbuke? Wenda wagenda utubwira nk'imwe yihariye kuri zo, kugira ngo wenda n'umuntu udukurikiye abashe kuzumva. Murakoze. Hariho iyi ngiyi ni Maharani. Iyi ngiyi yaramfashije cyane, iyi Maharani, ngira ngo urayibona. Iyi ngiyi yaramfashije cyane ku kintu cyo cy'imihango igenda ihindagurika. Ko nagiraga imihango itari ku murongo n'iki byose. Yagiye imfasha rero, yaramfashije gushyira ku murongo imihango yanjye. Noneho uyu nguyu wo murabubona, this cucumber jelly, iyi nayo yaramfashije cyane kugabanya ububabare. Iyi ngiyi niyo yamfashije cyane kugabanya ububabare. Iyi ngiyi yo nayifatanaga n'iyindi yitwa Fatima, yari sorte ya café, ngira ngo barayifite, ariko yo narayirangije. N'iyi nayo yararangiye, ntayikirimo. Ntayikirimo, nuko nabitse, narabitse gusa, nabitse urwibutso kugira ngo n'undi wese uzangera iruhande nzamwereke. Rero uyu nawuvangaga n'iyo Fatima, nkabinywa mu gitondo. Fatima y'ubwo ni iri hehe? Yo nta rwibutso rwayo? Ntabwo nabitse kubera ko twari udusashe. Twari udusashe, warapfunduraga ugasuka mu mazi, then ukajugunya, kuko ntabwo nari kubibika, byari kubusa n'ibifite intuze biteje akavuyo. Ubwo rero nuko Hanyuma nabifashe. Iyo se ko mbona ikirimo kutayimaze? Iyi ngiyi, maze gukora contrôle nsanze nta kibazo mfite, narayihagaritse kubera ko ntacyo yari kirimo irabyimbura. Nari nakize kandi nari mbyizeye ko nakize. Nta kindi rero, ndayibitse nayo, ariko nzi neza ko hari ikindi yafasha, kuko no mu bantu bagira ikibazo cy'igifu irafasha, no mu bantu bose bagira ububabare bwo mu nda irafasha. So, dusoza ikiganiro, wenda ubwo n'abantu batandukanye wenda badukurikiye, dushobora kuzabashakira abo bantu washatse kugira ngo wenda badusobanurire neza iby'izo produit cyangwa se imikorere yazo. Ariko ni icyo wabwira abantu, wenda tuve mu by'ubuvuzi tujye mu by'ibyiringiro byo hahandi ugera nyine kwa muganga ukabona byanze, umuntu akumva byarangiye. Ni icyo wabwira abantu? Ndagira ngo mbanze mpamye neza ko ndi umukristo, nizera Yesu. Icyo ni cyo cya mbere. Icyo nshaka gushima, ndashima Imana cyane, kuko Imana buriya ni umukozi w'umuhanga. Ibanza ibyananiye abantu, ibyananiye abaganga babyize, hari ukuntu yabifashe ibishyira mu bimera, ibingibi byose twirirwa tubona hirya no hino. Hari ukuntu njya mvuza abana banjye angine, nkabavuza umuravumba, ntibabyumve, kubera ko abenshi batinya kumira ibinini, abana banjye cyane. Nkabikora bagakira, bakambwira ati: "Ariko mama, uzi ko Imana ari igitangaza, ishyira n'umuti mu byatsi?" Nashaka kubabwira rero ko Imana nta kidakoresha kugira ngo ikize umuntu wayo. Nyuma y'ubuhamya bwa Ruzindana Diane, twegereye nyine we yaturangiye Samu yuko yamufashije kugira ngo abone produit. Akenshi iyo umurwayi agusobanuriye ibyo yakoresheje n'uburyo bikora, ngira ngo wenda ubumenyi aba abifiteho buba bugendanye gusa wenda n'uburwayi bwe, ariko wenda hari uburyo ushobora kubimenya byisumbuye. Uragira ngo udusobanurire muri makeya ibya produit yakoresheje Ruzindana Diane kugira ngo abashe gukira. Ese ni imiti imeze gute? Wenda ubwo ntabwo turi bwishinge cyane ibyo yadusobanuriye. Murakoze. Amazina yanjye nitwa Wihanganye Samuel. Ndi umukozi muri kampani y'Abanyamalezi yitwa Dynapharm, ariko nkaba mu gice kijyanye n'umufatanyabikorwa wayo Rainbow Health Food, akaba ari kampani yita ku bijyanye n'imirire, gufasha abantu kugira ubuzima bwiza, kubagira inama ku mirire n'ibindi. So rero, mbere na mbere reka ntangire nshima Imana. Buriya abantu benshi bararwara, ariko bamwe barakira n'abandi ntibakire. Iyo umuntu rero akize aba ari ishimwe rikomeye. So, rero ngarutse wenda ku kibazo cya Diane, ni umubyeyi mbere na mbere wabaye inshuti yanjye, aba inshuti yanjye kubera ubufasha nabashije kumuha murangiwe n'undi nawe nari narafashije. Rero Diane yari afite ikibazo cy'ibibyimba byo muri nyababyeyi, cyangwa se ibimenyerewe kuri fibroids mu ndimi z'amahanga, bikaba ari uburwayi bwibasira imyanya myororokere, by'umwihariko muri nyababyeyi ku gitsina gore, ndetse byaba ku bakobwa cyangwa se ku badamu. Akaba ari uburwayi abantu benshi bahura nabwo, ndetse nkavuga ko hari benshi bagiye batugana bafite ibyo bibazo, ariko uyu munsi bakaba bameze neza. Ibibyimba byo muri nyababyeyi rero hari ibimenyetso bitandukanye bijya bibaho umuntu ashobora kuba yagira. Kimwe n'ibyo yari afite, ni uko habaho kubabara cyane mu gice cyo mu kiziba cy'inda. Nanone kandi bishobora kugira n'ibindi bimenyetso bigenda biboneka, nko kumva aremerewe, nko kumva nko kugira kenshi ugasanga imihango, reka mbyite gutyo, hari ubwo ashobora kujya mu kubona ibisa n'imihango ariko mu by'ukuri atariyo. Hari na benshi duhura nabyo bakatubwira ko bajya mu mihango kabiri cyangwa se inshuro zirenze. Ariko icyo navuga ni uko dufite ibintu by'umwimerere ari nabyo twakoresheje kuri Diane. Twakoresheje produit yitwa Maharani ndetse n'indi yitwa Sea Cucumber, akaba ari produit nziza z'umwimerere zifasha ku bibazo bijyanye n'imyanya myororokere y'abadamu. Aha rero nkiri kuri zino produit, wenda icyo nazivugaho ni uko ntizikoreshwa n'abarwayi nubwo yayikoresheje arwaye, ahubwo bikoreshwa umuntu ataranarwara kugira ngo abashe kwirinda. Bibasha kuba nk'Amaharani ikoze mu bimera bigeze muri 16, byose bishinzwe kwita ku myanya myororokere, kuzamura imisemburo iyo yabaye mikeya mu myanya myororokere ku badamu, cyangwa se ku bagira ibibazo bijyanye n'ubushake bukeya bw'imibonano, abadamu usanga bahorana ibibazo by'ama infection, abagira ibibazo by'imihango ihindagurika ndetse izibabaza. Ibyo byose Maharani ibasha guhangana nabyo kuko ari produit y'umwimerere kandi ikoze mu bimera, bibasha rero kuba bizwi neza ko bifite ubushobozi bwo kurwanya indwara zifata mu myanya myororokere y'abadamu. Wenda tudatindanye, wadusobanurira umuntu ukeneye ko mumufasha, kuko ndumva wenda ntabwo mwabidusobanurira byose, ariko ukeneye ko mumufasha yababona hehe, yababona gute? Okay, murakoze. Umuntu ukeneye ko tumufasha ashobora kutugana aho dukorera, ashobora kutugana ku ishami rya Dynapharm mu Rimik, dukorera muri floor ya kabiri, ariko kandi ashobora kugera mu Gakinjiro ko mu mujyi, ashobora kugera i Musanze ndetse na Rubavu, ariko kandi ashobora no kuduhamagara kuri telefone. Hari abantu batari no mu Rwanda, bari no mu bindi bihugu, nanabonereho kubashimira cyane. Hari abantu benshi bafite ubuhamya burimo abantu bafite ibibazo by'umubyibuho ukabije, uyu munsi bameze neza, banafite ibibazo by'umuvuduko w'amaraso, ibibazo bijyanye na asima, abagabo bafite ibibazo bijyanye n'imyanya myororokere, imbaraga nke mu gihe cy'imibonano n'ibindi. Abo ngabo tuba dushobora kuba twabafasha, produit tukaziboherereza aho baherereye. Hari abo dufite bari muri Amerika, abo dufite muri Swede, abo dufite bari mu Bwongereza n'ahandi henshi hagiye hatandukanye. Produit dufite uburyo tuzohereza dukoranye na agence zohereza ibintu mu mahanga. Umuntu wese rero wadushaka yatubona anyuze kuri nimero nanone twatanga.